turi mu bihe bigoye cyane, ibihe abanzi bahagurutse impande zose mu buryo butandukanye, urukundo rwarakonje pe. Ugasanga abantu barahagurutse bavuza ibinyoma ku bandi, nta kintu na kimwe bashingiyeho, jise kubera amashyari n'inzangano zigenda zikwira mu bantu. Umuntu ntashimishwe nuko abona mugenzi we ameze neza. Ni ibintu bibabaje cyane, gusa ni ibintu bigomba gusohora kuko nta cyanditswe kitazasohora. Urukundo rwa benshi ruzakonja nk'uko byanditswe. N'ababyeyi ubwabo banga abana babo, abana banga ababyeyi, mbese biteye ubwoba. Ibihe bikomeye nk'ibi rero ni icyo umuntu yakora. Iyo bikomeye nta kindi ni ukwisunga Imana. Reka twisunga Imana. Imana yonyine niyo yo kuturengera. Abagome ni benshi, abarozi ni benshi hanze aha, barakora amanywa na nijoro butaruhuka bashaka abo bakivugana. Kandi ukuroga ntago ari uguhaye ibyo utamira, ntago ari abohereje ibitega, oya. N'umuntu kuvuga ikintu cyagusubiza hasi akaguhimbira ibinyoma bikwangisha abandi, nawe ni umurozi. Gusa icyo nkundira Imana iraseruka. Imana n'umucamanza utabera, ni umuvunyi. Iyo yiyambaje abakwangaga bakorwa n'isoni mu gihe yageneye, kuko Imana ntabwo ikunda ko abantu barengana. Niba urengana, iringira Imana, izaseruka abakwangaga bose bakorwe n'isoni. Ihora ibinkorera umunsi ku wundi, nawe yabigukorera. Yiringire gusa, wirebere. Imana ni nziza, Imana itwitayeho. Imana yuzuye urukundo rutagira akagero, ntabwo yifuza yuko tubaho nabi. Iyo dusabwa gusa tuyizerere muri Kristo Yesu, we nzira y'ukuri n'ubugingo, yaduhaye ngo tubone byose birimo n'ubugingo buhoraho. Ntugahweme kuyiringira, ntukiringire abantu. Abantu imbaraga zabo ziri limited, ariko imbaraga z'Imana ziri unlimited, nta herezo. Imana ishobora byose. Ibyananiranye byose, ibyo ubona bikomeye byose, bibwira Imana. Imisozi yose ubona iri imbere yawe yayihindura amataba mu kanya nk'ako guhumbya. Niko Imana iri. Imana igira neza, Imana niyo kwizerwa, Imana ni umutabazi, Imana ni umucamanza utabera, Imana itwitayeho. Haleluya. Tuyisunge, tuyigumeho, izatugirira neza muri Kristo Yesu umwami wacu. Naho utaha, mwari kumwe nanjye Mimi.